byiza kubana namwe nanone. Uyu munsi dufite ubutumwa budasanzwe kandi turaza kwiga ngo niki kitabaye ku musaraba. Niki kitabaye ku musaraba? Reka dufate akanya gato tubanze dusenge, nyuma turahita twihuta mu cyigisho cyacu cy'uyu munsi. Reka dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, turashaka kugusaba mu buryo bw'umwihariko ngo nyabuna uvugane natwe Mwami, ngo ufungure amaso yacu, ufungure imitima yacu, uduhe gusobanukirwa, uduhe ubwenge. Mana, ndasaba ngo umvugiremo uyu munsi, kandi ndagusaba ngo ubutumwa budukoreho mu buryo twe tutabasha gutekereza, maze imitima yacu yakemo umuriro wawe. Ni mu izina rya Yesu dusenze, amen kandi amen. Uyu munsi ndashaka gutangira mbasangiza umurongo mugufi. Ntabwo mpita njya kuri uyu murongo aka kanya, ariko ndaza kujya mwifashisha uko tujya mbere mu cyigisho. Uboneka mu Migani 26:20, ariko ndashaka kuvuga agace kawo gusa. Ni agace nshaka kwibandaho, kandi uravuga ngo iyo inkwi zibuze umuriro urashira. Iyo inkwi zibuze umuriro urashira. Tumenyereye umugani w'abakobwa 10, yego? Matayo igice cya 25 hatubwira igitekerezo cy'abakobwa 10. 5 bari abanyabwenge, abandi 5 bari iki? Abandi 5 bari abapfapfa. Maze ba 5 b'abanyabwenge, mu by'ukuri abakobwa 10 bose bari bafite amavuta, ariko 5 muri bo ab'abapfapfa ntibari bitwaje amavuta. Maze kubw'uko batari bitwaje amavuta ahagije, byagenze bite? Umuriro waje kuzima. Umuriro waje kuzima. Mbese mwavuga ko ihuriro riri hagati yo kuba nta nkwi zihari umuriro ukazima, no kuba nta mavuta hari umuriro ukazima? Mbese ni akahe kamaro kabyo byombi, inkwi ndetse n'amavuta muri iyo mirongo? Musubiremo. Yego, ni nka esanse, ni nka esanse. Bituma umuriro ukomeza kwaka. Ni bangahe bazi ko umuriro ushushanya muri Bibiliya? Nibyo. Umuriro kimwe mu byo ushushanya harimo ko umuriro ari igishushanyo cya Mwuka Wera. Ariko kandi umuriro unashushanya urukundo rw'Imana. Amen. Rero indirimbo za Salomo 8:6 kugera kwa 8, Bibiliya igaragaza urukundo cyangwa ikoresha umuriro nk'igishushanyo cy'urukundo. Kandi urukundo nirwo shingiro ryuzuye rw'ubutumwa bwiza. Amen. Urukundo nirwo rutuyobora kubabarira. Urukundo nirwo rutuyobora kugira ubushake bwo gusangiza abandi ubutumwa bwiza. Urukundo nirwo shingiro rya byose. Kandi rero igihe tubonye ko dufite itorero, igihe dufite itorero rigorwa mu bijyanye no kubabarira, itorero rigorwa no gukundana, dushobora kwiha umwanzuro ko izo ngorane ziterwa no kuba nta muriro uhagije uhari. Ese turi kumwe? Nta muriro uhagije dufite. Mu yandi magambo, hari ikibazo mu itorero ryacu, kandi ni ikibazo cy'umuriro. Ni ikibazo cy'umuriro. Ariko kandi ni nayo mpamvu Bibiliya igaragaza abantu b'Imana
nk'abantu b'akazuyaze bafite cyangwa dufite ikibazo cy'umuriro. Kandi rero icyo dukeneye gusobanukirwa bakundwa, icyo dukeneye kubona, icyo dukeneye gusobanukirwa ni iki? Nuko iyo nta nkwi umuriro urazima. Iyo nta nkwi zihari umuriro urazima. Ngiye kongera mbivuge inshuro imwe, iyo nta nkwi zihari umuriro urashira cyangwa urazima. Ngiye kongera mbivuge inshuro imwe, iyo nta nkwi zihari umuriro urazima. Rero murambona nkora ibi kandi ndibwira ko ahari mu mitima yanyu mwumva icyo ndi kuvuga. Ishingiro ry'umuriro wacu ni ibyabaye i Karuvali. Ishingiro ry'urukundo, ishingiro ry'imbabazi, ishingiro ry'ibintu byose bijyanye n'imibereho ya Gikristo n'urugendo rwa Gikristo, esansi y'ubuhamya bwacu bwa Gikristo iboneka ku musaraba. Kandi kubw'ibyo tugomba guhoza imitima n'ubwenge bwacu ku byabereye ku musaraba. Mu yandi magambo, tugomba guhora iteka tureba hejuru. Yesu yaravuze ati, nanjye ningira nte, nanjye nimanikwa hejuru y'isi zireherezaho abantu bose. Igihe turebye ku musaraba nibwo tugera ahantu tugira imbaraga zihagije zo kubabarira, tugira imbaraga zihagije zo gukunda, imbaraga zihagije zo kubwiriza no guhamya, tuzagira imbaraga zihagije zo kunesha. Kandi nanone impamvu tugorwa n'ibyo nuko navuga muri make, nta mbaraga dufite zihagije, nta esanse, nta muriro uhagije dufite. Ni gute rero tubona uwo muriro? Nk'uko maze kubivuga, ni ukureba kuri Yesu, ni ukureba ku byo yadukoreye ku musaraba. Bibiliya iratubwira iti turamukunda. Reka mbihinduremo gato. Ndashaka gukoresha irindi jambo. Niba urukundo rushushanywa n'umuriro muri Bibiliya, twavuga ngo turamukongeza cyangwa tumuha umuriro, kuko yabanje kudukongeza, kuduha umuriro. Sibyo? Niko tubona umuriro. Mu kwiga uburebure bw'ubujyakuzimu bw'urukundo rwagaragajwe mu mwana w'Imana, icyo nicyo kidukongeza. None mwumvise imvugo igira iti kuzimya umuriro ukoresheje undi muriro, cyangwa se kurwanya umuriro ukoresheje undi muriro. Ese mwibuka igihe Abisirayeli bari mu butayu? Bibiliya ivuga ko bagendaga mu butayu, nuko batangira kwitotombera Imana, maze inzoka z'ubusagwe butwika. Ese murabyibuka? Inzoka z'ubusagwe butwika zitangira kuza mu butayu zirabaruma. Iyi nzoka z'ubusagwe butwika, ese ni iki Imana yabwiye Mose gukora? Kora indi nzoka y'ubusagwe butwika maze uyimanike ku giti, maze igihe umuntu arumwe n'inzoka aho aryamye, igihe arebye kuri ya nzoka imanitse ku giti yashushanyaga Yesu, umuriro wa Yesu uzimya undi muriro. Mbese mwabyumvise? Umuriro wa Yesu uzimya ubusagwe bw'umwanzi. Murebe hejuru, murebe hejuru, mwe kureba ku bikomere byanyu, murebe hejuru. Mbese ni bangahe muri twe dukunda kureba ku bikomere byacu iyo tubifite? Bisa n'ibiri muri kamere zacu. Ugira igikomere, ukareba igikomere, icyo gikomere maze ugakoresha uko ushoboye kose ngo womore icyo gikomere. Ariko Yesu yarabwiye mu butayu ati, murebe kuri njye, mwe gutinda ku bikomere byanyu, mumpanga amaso, mumpanga amaso. Ndashaka ko tujyana mu Byahishuwe igice cya 6, kuko hari ikintu gikomeye, hari ikintu gikangura rwose intekerezo zacu, hari ikintu gihindura intekerezo zacu. Kandi ndasenga kugira ngo nze kubashishwa kubibaha uko bikwiriye gutangwa, kuko bifite uburemere.
nizera ko igihe duhishuriye ibyabereye ku musaraba kandi tukareba mu by'ukuri ibitarabaye, reka mbivuge nanone, igihe duhishuriwe ibitarabereye ku musaraba, kandi rega uyu niwo mutwe w'icyigisho cyacu, ibitarabaye bisa nk'ibintu bidasanzwe kuko akenshi dukunda kwibanda kuki? Ku byabereye ku musaraba. Ariko uyu munsi turareba ibitarabereye ku musaraba, kandi mureke mbabwire, ibitarabereye ku musaraba bikangura intekerezo zacu, bishobora guhindura ibitekerezo byacu. Nizera ko bihindura imibereho yacu by'iteka ryose. Tugiye gusoma duhere ku murongo wa 12, nimuhagera nyamuneka muvuge amen. Bibiliya ivuga ngo, turasoma duhere ku murongo wa 12, nimuhagera nyamuneka muvuge amen. Bibiliya ivuga ngo, nuko mbona amen ikimenyetso cya gatandatu, habaho igishyitsi cyinshi, izuba ririrabura nk'ikigunira kiweshejwe ubwoya, ukwezi kose guhinduka nk'amaraso, inyenyeri zo mu ijuru zigwa hasi nk'uko umutini iyo unyeganyejwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zidahishije. Ijuru rikurwaho nk'uko bazinga igitabo cy'umuzingo, imisozi yose n'ibirwa byose bikurwa ahantu habyo. Abami bo mu isi n'abatware bakomeye n'abatware b'ingabo n'abatunzi n'abubasha bw'imbata zose n'abamudendezo bakora iki? Bose bihisha mu mavumo no mu bitare, babwira imisozi n'ibitare bati, nimutugeho muduhishe amaso yicaye kuri iriya ntebe n'umujinya w'umwana w'intama, kuko umunsi ukomeye w'umujinya wayo usohoye, kandi ninde ubasha guhagarara adatsinzwe? Arombaza ati, mbwira ibi ni ibiki? Ese iyi mirongo iravuga kuki? Mbese biraganisha kuki? Ibihe bihe? Biraganisha ku kurimbuka kw'isi. Ubu turi hagati mu kimenyetso cya gatandatu, kandi ntabwo nza kubyinjiramo cyane, ariko mu buryo buziguye, ibi ni ibintu bizabaho igihe Yesu azaba agarutse. Hazabaho ibishyitsi, abantu bazaba biruka bakiza ubuzima bwabo. Ni igihe cyitwa umunsi w'umujinya w'Imana, umunsi w'Uwiteka. Hari ikibazo nshaka kubabaza, mbese ni bangahe muri mwe bagize igihe habuze gato ngo bapfe? Igihe habuze gato ngo bapfe. Ntabwo nshaka kuvuga byanze bikunze kugera kure ukenda gupfa, ahubwo ndavuga ikintu cyakubaye ku buryo ugenda mu muhanda utareba neza, maze ukaba washoboraga kugongwa n'imodoka, cyangwa se wenda ukaba uri ahantu habi mu gihe kidakwiriye, maze bikaba byanashobokaga ko bitarangira neza. Ukaba wibaza ukuntu ibintu byajyaga kugenda ukundi ibyo biza kukubaho, bityo ukaba utari kuba uri aha ngaho uyu mwanya, kandi rwose ibintu byinshi bikaba byahinduka bishingiye kuri icyo. Mureke dusubire mu gitabo cya Matayo 27. Matayo 27. Rero muri Matayo 27 ntabwo dusoma byinshi muri Matayo 27 aha tugeze, kandi muri Matayo 27 ninde wambwira icyabaye hano ubwo hari hegereje ngo aha ni imbere gato y'umusaraba, kandi mukuri bitujyana ku musaraba, hatugaragariza ibihe bya nyuma by'ubuzima bwa Yesu ubwo yari ari ku musaraba, ubwo yatakaga n'ijwi rirenga ati, niki kikundekesheje? Iri ni iherezo ry'ubuzima bwa Yesu. Kandi nanone iyo twiga ibyabereye ku musaraba, tureba ibintu byabaye, ariko ntabwo mu bigaragara turebe bitarabaye. Reka mbabwire, ubwa mbere mbona ibi bintu, ndabizi ndacyabategura, ariko ubwa mbere mbona ibi bintu naravuze ni numvise mbaye ukuntu ngaho nimugire mutya nikabakabe. Murahari sibyo? Amen. Imana ishimwe. Rero ntabwo muzi icyo maze kubabwira, ariko muhumure, nta kabuza murabimenya mu kanya, mwihangane. Hari ikintu cyabaye. Tugiye gusubira mu gitabo cy'ibyahishuwe, mureke tugende mu byahishuwe, kandi hari cyabaye kuri Yohana, kandi kiraduha urufatiro rw'ibyo tugiye kwiga. Tubibona mu byahishuwe 4 ndetse na 5. Byahishuwe 4, ariko kandi igitabo cy'ibyahishuwe cyanditswe hagana mu mwaka 95 cyangwa 96 nyuma ya Kristo. Ninde wambwira igihe Yesu yapfiriye
muri 31 mbere ya Kristo. Rero ibi ni nk'imyaka 50 cyangwa 60 yari ishize igihe Yohana yagiraga iri yerekwa ya Yesu Kristo. Yego, rero igihe Yohana yagiraga iri yerekwa, Yesu yari amaze imyaka myinshi mu ijuru. Niba ariko birivuga amen. Rero ibyahishuwe igice cya 4 umurongo wa mbere. Ku murongo wa mbere Yohana yabonye, hanyuma y'ibyo ngiye kubona mbona mu ijuru urugi rukinguye, kandi numva ryajwi nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'iry'impanda rimbwira riti, zamuka uze hano nkwereke ibikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo. Muri ako kanya mba mu mwuka, nuko mbona intebe y'ubwami iteretswe mu ijuru, mbona n'uyicayeho. Niba mwarasomye igitabo cy'ibyahishuwe, muribuka niba mumenyereye iki gice, Yohana yabonye data wo mu ijuru yicaye ku ntebe y'ubwami. Noneho dukomeje mu gice cya 5, Bibiliya iratubwira iti, mbonana yicaye kuri ya ntebe, igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma, kandi gifatanishijwe ibimenyetso 7 by'ubushishi. Mbona marayika ukomeye abaririza n'ijwi rirenga ati, ninde ukwiriye kubumbura kiriya gitabo no kumena ibimenyetso bigifatanishije? Ntihagira uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa uw'ikuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba. Nuko ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo, habe no kukireba. Reka tube duhagaze gatoya. Mbese ibyo bishoboka bite? Mbese bishoboka bite ko nta muntu wabonetse wabashije kubumbura icyo gitabo? Hari uwadufasha akaduha umwanzuro ushingiye kuri iyi nyandiko? Ni ryari, ni mu kihe gihe Yohana yarebye akabona nta muntu n'umwe uriho ahantu hose wabasha kubumbura iki gitabo? Ese Yesu yari he? Mubitekerezeho, Yesu yari he? Iyo Yesu aza kuhaba, byanze bikunze yari kubasha kubumbura icyo gitabo. Amen. Ariko igihe Yohana yitegerezaga, yavuze ko nta wabonetse wabasha kubumbura icyo gitabo. Ese ibyo ni ukuri muri 95 nyuma ya Kristo? Hoya, ntabwo ari ukuri. Ese byari ukuri igihe runaka muri 31? Ikihe gihe muri 31? Igihe Yesu yagiraga ati, igihe Yesu yapfaga. Mu yandi magambo, mu bitekerezo bya Yohana, yajyanywe inyuma mu gihe Yesu yari ari mu gituro, ariko ntabwo akiriho. Niyo mpamvu nta wabonetse wabasha kugira ate kubumbura iki gitabo. Bibiliya ivuga ko Yohana yatangiye kurira cyane. Ese yarizwaga n'iki? Mbese igitabo ni igitabo ki? Ese iki gitabo gifite ibimenyetso bingahe muri cyo? Ibimenyetso 7. Kandi tuzi ko nyuma yaho gato mu byahishuwe cya 6 tubona ko ibyo bimenyetso 7 bitangaje. Reka turebere hamwe byahishuwe cya 6 umurongo wa 9. Byahishuwe 6 umurongo wa 9, Bibiliya ivuga iti, umwana w'intama amena ikimenyetso cya 5, mbona munsi y'igicaniro imyuka y'abishwe bahowe ijambo ry'Imana n'ubuhamya bahamyaga, batakana ijwi rirenga bati, ayi mwami wera w'ukuri, uzageze kudaca amateka no kudahora bari mu isi uhoreye amaraso yacu. Mbese abo bantu baboneka mu kimenyetso cya 5 ni bande? Abo ni abazize Kristo uhereye mu ntangiriro y'ibihe byose gukomeza kugera icyo gihe. Mu yandi magambo, muri iki gitabo haboneka amazina y'abakiranutsi bapfuye. Ese ubu turi kumwe? Turi kumwe? Muri iki gitabo harimo amazina y'abakiranutsi bapfuye. Iyo tugeze mu byahishuwe cya 7, tuhabona abantu 144, kandi umubare witwa ishyanga rinini akaba ari amazina y'abera bazaba bakiriho. Mu yandi magambo bakundwa, muri iki gitabo hari amazina y'abacunguwe. Turi kumwe? None ni kuki Yohana arira? Niba igitabo kitarabumbuwe, ubwo bizacura iki ku mazina y'abacunguwe? Ntabwo bacunguwe.
mu yandi magambo iki gitabo kirimo ahazaza hamwe n'umuntu, ahazaza k'umugabane w'isi. kandi ubwo Yohana yabonaga ntawe ubonetse ubasha kubumbura igitabo, yarasobanukiwe ko ubwo icyo gitabo kitabumbuwe bityo bibikiwe amateka ya muntu. ntabwo turi kumwe. nabimenye niba mubyumva bavandimwe. niba igitabo kitarabumbuwe ntabwo muba muri hano mu cyitwa amateraniro makuru y'2019. iyo iki gitabo kitabumburwa ntabwo muba muri hano, nta bana muba mufite, ntabwo muba muriho, nta babyeyi muba mufite. iyo icyo gitabo kitabumburwa amateka y'isi ndetse n'umuntu ubwe aba atariho. ariko hari inkuru nziza, kuko hari uwabonetse ukwiriye kandi ubasha kubumbura icyo gitabo, kandi uwo muntu ni Yesu. ariko hari icyo nshaka ko mureba hano, kuko kugira ngo dusobanukirwe icyabaye maze kikabashisha Yesu kubumbura icyo gitabo, ndashaka ko dusubira mu isezerano rya kera maze turebe mu Kuva 32. none ni bangahe muri mwe bazi ibyabaye mu Kuva 32? Kuva 32 hari inkuru y'inyana y'izahabu. ese murabyibuka ibyo? kandi icyo nshaka kubabwira ni ubusobanuro bwo kurira kwa Yohana. mwibuke iki gitabo kibumbye ahazaza ha muntu, kandi Yohana ararira kuko mu bitekerezo bye ntawe yabonye ukwiriye kubumbura icyo gitabo. mu Kuva 32 Bibiliya ivuga inkuru Abisiraheli, Mose ko yazamutse umusozi, Abisiraheli bibwira ko atagaruka, maze biremera iki? biremera inyana y'izahabu. bamaze kwiremera inyana y'izahabu batangira kwishima, batangira kubyinira iruhande rw'iyo nyana. maze ariko Mose aragaruka, maze abona ibyo bakoze kandi ko atari byiza. reka mbabaze ikibazo, ese kwiremera iriya nyana y'izahabu byari ukugoma kumana? yego, byari ukugoma kumana. maze Imana yongera ihamagara Mose ngo asubire kuri wa musozi. ariko reka mbabwire icyo Imana yavuze. reka turebere hamwe Kuva 32:10. Kuva 32:10 duhere ku murongo wa 9. kandi Uwiteka abwira Mose ati, ubwo bwoko ndabubonye, dore n'ubwoko butagora ijosi. none nyihorera uburakari bwanjye bubagurumanire, mbagire nte? mbarimbure, nawe nzaguhindura ubwoko bukomeye. ese Imana yararakaye? yego rwose, kubera ko Imana ni Imana igirira umujinya icyaha. turi kumwe. bakoze iki? baracumuye. ese cyari icyaha gikomeye cyane rwose. reka turebere hamwe mu Gutegeka kwa 2 igice cya 9 umurongo wa 13. Gutegeka kwa 2 igice cya 9, Gutegeka kwa 2 9:13-14 biravuga iti, havuga kandi kuri cya cyaha. kandi Uwiteka arambwira ati, ubwo bwoko ndabubonye, dore n'ubwoko butagonda ijosi. nyihorera mbarimbure, nsembe izina ryabo ndikure munsi y'ijuru. nawe nzakugira ubwoko bubarusha amaboko, bubaruta ubwinshi. ese ibyo bishatse kuvuga iki? yego, uko ni ukurimbuka kw'iteka ryose. izina ryawe rigahanagurwa mu gitabo cy'iki? igitabo cy'ubugingo. ese kandi iyo yari imirimo yo gukiranirwa? yego, yari imirimo yo gukiranirwa, aho Imana yavugaga iti, ingaruka zo gukiranirwa kwanyu ni uko nzahanagura amazina yanyu mu gitabo cy'ubugingo. ese Imana irebera icyaha? habe na gato. kandi turabona ko cyari gihagije kugira ngo Imana ivuge iti, ngiye gutsembaho ubu bwoko bwose. dutekereze ku Itangiriro igice cya 6. ese mwibuka inkuru y'umwuzure? Bibiliya ivuga ko gutekereza kwa muntu kwari kubi buri munsi, bityo ingaruka z'uko gucumura ku Mana. ese Imana yakoze iki? yohereje umwuzure maze utsemba isi yose. ariko inkuru nziza ni uko isi yakomeje kubaho. Imana yatoranyije Nowa maze izamura ubundi bwoko. se turi kumwe? mu Itangiriro igice cya 18 tuhabona igitekerezo cya Sodoma na Gomora. kandi kubw'ibyaha byose bakoraga
byari bihagije ngo Imana igire iti nzamanuka maze nsembe uyu murwa wose. Ese ibyo byari ibyaha bikomeye? Rero ndashaka ko ngiye kubabaza ikibazo hano, kandi ndashaka ko mumbwira icyo mubitekerezaho. Inyana y'izahabu turamutse tubihaye amanota kuva kuri 1 kugera ku 10, mbese ibyo mwabiha amanota ngahe? Reka dufate 11. On a scale of 1 to 10, we're going to go with 11. Mumuzure ibyo abantu bakoraga muri icyo gihe, urugero rw'ibyaha byabo dufashe kuva kuri 1 kugera ku 10, tukanemera ko mwavuga 11, mbese twabishyira he? 10. Sodoma na Gomora, ese twabaha kangahe? Ibyaha byose twabiha 10? Yego, ni byiza, ariko kwiba bombo byo si 10. Ntabwo byo nabiha 10. Nabyo n'ubundi ni icyaha, yego, ariko hari inzego z'ibyaha, sibyo? Kandi nta cyaha cyo kwirengagizwa. Gusa ndavuga ko no mu kurimbuka kw'abanyabyaha bamwe bazahanwa ibihano birebire kuruta iby'abandi bitewe n'urwego rw'ibyaha. Reka mbabaze ikibazo. Ni bangahe b'ababyeyi bari hano? Ni byiza, reka tuvuge ababyeyi ko uri mu nzira ugenda, cyangwa umuntu akaza gusanga akubwira ati singukunda, wakora iki? Ngaho mumbwire abakristo beza, wakora iki? Wakora iki? Wakora iki? Wakora iki? Wamushimira? Wamusengera? Wakumva gusagariye? Wababara? Yego, ariko wakora iki? Ngaho mumbwire abakristo beza, wakora iki? Wamusengera maze ukamubabarira? Yego. Wamuhindurira undi musaya? Wow. Ni ikibazo rwose. Twagerageza gukora igikwiriye nk'abakristo kugira ngo icyo kikuveho neza. Reba, noneho wa muntu agarutse maze akabwira umwana wawe imbere yawe, akabwira umwana wawe ngo wowe singukunda. Mbese ni bangahe muri mwe bakomeza gutuza? Ni bibi, ibyo ni bibi. Ese bakundwa, ku gipimo cyo hagati ya 1 n'10, mutekereza gute icyaha cyo kwica umwana w'Imana? Nta gipimo wabona. Rero mwibuke ko Imana yashaka kurimbura ishyanga kubwo kwiremera igishushanyo cy'inyana y'izahabu. Ntabwo nzi niba mubyumva. Yendaga kurimbura ishyanga ryose kubwo kwiremera inyana y'izahabu. Yarimbuye umurwa kubw'ibyaha byose bakoraga byari bibi bikabije ku Mana. Ariko mutekereza ko bitandukanye no kuba noneho barishe umwana w'Imana? Mose yazamutse umusozi ari gutakambira Imana, maze Mose agira igitekerezo. Mwibuka icyo Mose yakoze? Mose asanga Imana, arayibwira ati umva, we kubarimbura, ahubwo aba ari njye urimbura. Murabyibuka? Mu yandi magambo, Mose ari mu bihe Imana yabarakariye kuko baracumuye, ariko Imana ni Imana ikiranuka. Amen. Ariko nkunda abantu bafite ibitekerezo bikomeye gutyo. Mana, mfite igitekerezo, sinzi niba ari byo, ariko Mana unyumve, waba yari njye urimbura kugira ngo bo babeho. Ubu Imana na Mose babaye inshuti. Mutekereza ko ari inshuti nziza? Yego, ni inshuti nziza. Ariko Imana ibwira Mose iti uribuka kandi uzi neza ko Mose ko uwancumuyeho izina rye ari ryo rizahanwa. Ntabwo ubasha guhagarara mu mwanya w'undi muntu.
ariko uko biri kose kuko Mose yatakambiye ku Mana byatumye iha Abayisiraheli andi mahirwe. Amen. Ariko abakundwa, ndifuza ko musobanukirwa ko Mose atari Yesu. Maze Imana yohereza umwana wayo. Bibiliya iravuga ngo muri Yesaya 53:5, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we kuko Yesu yahawe ku bwacu. Ibyo murabizi. Yesu yahanwe ku bwacu, ibyo murabizi. Muri Yesaya 6:63 ndagira ngo tuhabumbure. Yesaya 63 umurongo wa 3 n'uwa 4, niba wahageze nyamuna ugira uti amen. Yesaya 63 umurongo wa 3 n'uwa 4 Bibiliya igira iti, niyengesheje umuvure njyenyine mu bantu mu mahanga yose, nta n'umwe twari kumwe. Ni ukuri nabengesheje ibirenge ndakaye, mbavugisha umujinya wanjye, maze amaraso yabo yimisha ku myambaro yanjye, imyenda yanjye yose irahindana. Kuko nari naragambiriye umunsi wo guhongeramo inzigo, none n'umwaka wo gucumura abantu banjye nawo uratashye. Muribuka uyu murongo? Uyu murongo, niyengesheje umuvure w'umujinya w'Imana njyenyine, utunga agatoki ku byo Yesu yakoze ku musaraba ku bwacu. Amen. Kandi ibi arabivuga nk'umunsi w'umujinya w'Imana. Ndifuza ko mubifata abavandimwe, arabivuga nk'umunsi w'umujinya w'Imana. Ahandi witwa umunsi w'Uwiteka. Ibi ni bisanzwe bavandimwe. Umunsi w'Uwiteka ni umunsi yengeye wenyine mu muvure umujinya w'Uwiteka. Ese ibyo bimeze bite? Mwibuke muri Matayo 27:50, mureke tujyane muri Matayo 27:45. Kandi hari icyo mugiye kubona mu buryo bwuzuye bakundwa, kandi niba muri kwihuta mu bitekerezo kundusha, intekerezo zanyu zigiye kanguka. Ndifuza ko mureba muri Matayo 25:44, n'abambuzi bambanywe nawe nabo bamutuka batyo. Noneho umurongo 45, uhereye ku isaha ya 6 haba ubwira kabiri mu gihugu cyose kugeza ku isaha ya 9. Duhagarireho gato. Yesu ari ku musaraba. Data ari kureba icyo isi iri gukorera umwana nawe. Ndagira ngo mumbwire amarangamutima mutekereza yari ari mu mutima wa Data. Mubitekerezaho iki? Nayahe? Ese ni iki kiri kuba ku isi? Baragira bati bari kwica umwana we. Mbese Imana ifate ite icyaha? Naye marangamutima igirira icyaha? Mbese igira yahe marangamutima imbere y'icyaha? Umujinya. None mumfashe gutekereza, iri kwitegereza ku isi, kandi mwibuke ko yendaga gutsembaho ishyanga ryose kubera ko biremeye inyana. Rero twavuze ku nyana y'izahabu, tubiha igipimo dufata hagati yarimo kugera ku 10, hari uwavuze 11, maze mutekereza ko ari byinshi, muti 11. Icyo ni ikintu kidafite ubuzima, ikintu. Ubu noneho barica umwana w'Imana. None reka mbabaze, mwibwira ko Imana yatekerezaga iki uko yitegerezaga ku isi ikabona ibyo? Mbese Imana yitwara ite imbere y'icyaha? Ikoresha ubutabera. Wowe wasiwe urica umwana wanjye nta mikino. Urica umwana wanjye nta mikino. None reka nongere mbabaze, n'abapapa bangahe nanone abapapa? Naye marangamutima za mu ntekerezo zawe, iyo ubonye umuntu akubita umwana wawe maze wahindukira ukabona bari kugukubitira umwana, nahe ndashaka kuvuga aya namwe. Hoya ntabwo wigeze. Hoya
There was darkness. habaye umwijima. Why do you think there was? Kubera iki habaye umwijima? Why do you think Mutekereza ko ari ukubera iki izuba ryarenze stopped shining? Beloved, listen to me. Listen. bakundwa? Munega amatwi. Izuba ryahagaritse kuva umucyo waryo Because kuko something hari ikintu cyari kigiye kuba. notice with me. Reka turebere hamwe Zaburi 18. Zaburi ya 18 umurongo wa 3. Verse 3. Psalm 8, Zaburi 18 umurongo wa 3. verse 3. The Bible says, Hano birigira iti, I will nzajya nambaza Uwiteka ukwiriye gushimwa, nibwo nzakizwa abanzi banjye. Ingoyi y'urupfu zarangose, imyuzure yo kurimbuka yanteye ubwoba. Ese ibyo ni byo murumva musanzwe mubizi? whose words Yego, ese amagambo ni ayande? Ninde wundi wavuze aya magambo? do these Mbese ntibyaba bishushanya ibyabaye kuri Yesu ku musaraba? Let's keep Reka dukomeze dusome. in Mu my mubabaro wanjye nambaje Uwiteka, natakiye Imana yanjye. my Mana yanjye, Mana yanjye, Mana yanjye, Mana yanjye. Hold on. Mwemuretse, What verse we in? turi ku murongo wa kangahe? Umurongo wa 6. Yumvira ijwi ryanjye mu rusengero rwayo, ibyo natakiye imbere yayo biyinjira mu matwi. Maze No. oya, mwemuretse, nimuhasome, mwemuretse, mukomeze munkurikire. Your son's Murebe hano, umwana wawe aragutakira, urumva ijwi rye. because Kuko abantu babi bamugose, maze ukumva ijwi rye, data, maze ugahindukira. Reka mbese wahindukirana ayahe marangamutima? Mbese wakora iki? are you about to Ese uzakomeza kubirenza amaso? that's Aho ndashaka kuvuga gukomeza guhuga. Ese wakomeza kwihugira? Umwana wawe aragutabaza kandi arakubwira ati, abantu babi barangose. Ese wabyifatamo ute? Wabihagararamo ute? Wabyitwaramo ute? Urakora ku mwana wanjye? Aha, bikurangiriyeho. verse Murongo wa 7. Maze isi iratigita ihinda umushyitsi, tube duhagaze aho gato. Ubwo Yesu yapfaga, was there an earth? ese habayeho umushyitsi? Maze isi iratigita ihinda umushyitsi, imfatiro z'imisozi nazo ziranyeganyega, zitigiswa n'iki? N'uburakari bwayo. Umwotsi ucumba mu mazuru yayo, umuriro uva mu kanwa kayo uratwika, havaho n'amakara yaka. Imanura ijuru riramanuka, umwijima w'icuraburindi wari munsi y'ibirenge byayo. He came down. Yaramanutse, yagize ate? Yaramanutse. Reka mbabaze ikibazo, ni bangahe muri mwe basomye ubusobanuro bw'igihe Yesu yari ku musaraba? Hari umwijima mu gitabo cy'uwifuzwa ibihe byose. Muzi aho umwanditsi yagize ati, Imana yaramanutse muri uwo mwijima? In the darkness. Right. Aha, Psalm 18. muri Zaburi 18 nibyo biri gusobanurwa. Imana yaramanutse ariko itwikirwa n'uwo mwijima. Rero mwite kuri ibi, hari umwijima, habaho igishyitsi. Does that Ese ibyo murumva mutabimenyereye? Ni gute kandi kubera iki ari ibintu dusanzwe tuzi? that sounds like what Ese ibyo birasa n'ibyabaye byari? Ibyo bijya gusa n'ibyakabaye igihe Yesu azagaruka. coming. When God Ubwo Imana izaba igiye kurimbura isi yose. the entire planet. Y'all not. Ntabwo muri hano, oya, ahari muri gutekereza. Reka nizere ko ari byo muri gukora. Ikibazo bavandimwe, mu kimenyetso cya 6, In the sixth kubumburwa kw'ikimenyetso cya 6 hazaba umwijima, hazaba umushyitsi, kandi habeho kurimbuka k'umubumbe wose. destruction of the entire planet. In Mu yandi magambo bakundwa, ese mwigeze mureba za filime aho batega bombe maze bakayiha iminota igenda imanuka tu maze igihe cyarangira kigaturikana ibintu byose? Beloved, on the Bakundwa, ku musaraba umujinya Imana igirira abanyabyaha
check this ibi out, mubyiteho. is being Washyizwe ku gipimo by his n'umwana wayo. forgive them, Data ubababarire for they don't kuko batazi icyo bakora. Mukeneye kubyumva bavandimwe, mukwiriye kubyumva kuko umwijima wari intangiriro ry'iherezo ry'isi. Gira utya kaba umutwe wawe, touch your head. akaba umutwe wawe. You are Uri hano uyu munsi because kubw'umusaraba wa Kristo. Unyumve neza, literally wacunguye ubugingo bwawe. see we only think oh the cross Rero dutegereza gusa byose ku musaraba. Hoya wahawe amahirwe yo kuvuka. your Ahazaza hawe haratekanye kubw'ibyo Yesu yakoreye ku musaraba. Ahubwo ndifuza ko mutekereza ibi bavandimwe, kuko bikangura ubwenge bwacu. Ibi kitarabereye ku musaraba nuko isi itari mu gihe yari ibikwiriye rwose. Nibyo, you mean uravuze uti igihe cyose cyo gutera Imana umugongo no kutayitaho ndi hano nubwo ntizera Imana, ndi hano kubera icyo Kristo yankoreye ku musaraba. did for me at the cross. Oh my Oh mana yanjye, yo ndashaka kuvuga nti uretse wait you urashaka kuvuga ko igishyitsi the n'umwijima, uravuga ko ibyo byose yari Imana kandi mbese being yari imbabazi no gukiranuka byari bihanganye. warring with each other. Jesus Yesu ari ku musaraba was pleading. atakamba. Not only is he on the cross pleading, Ntabwo ari ku musaraba atakamba gusa, ahubwo ubwo yakoraga ibyo abantu bo ntibamenye ko bendaga kurimburwa, ahubwo bakomeje kumukoba, bamucira mu maso, making fun of the son bamugira urw'amenyo. Umwana w'Imana of danger. nta kumenya akaga kari kabategereje. Did God Ese Imana yari ifite uburenganzira bwose bwo kurimbura umubumbe w'isi muri 31 nyuma ya Kristo, and still be just? kandi ikaba ikiranutse, kandi ikaba ari inyembabazi? Yego cyane. But there stands one Ariko hari umwe wahagurutse, wa wundi washyizweho ibyaha by'abari mu isi, world have been placed. The very person wa wundi bakobye, wa wundi who is being isi yakobaga. and that Kandi uwo nguwo is doing yakoze ibyo Mose yakoze back there cyagiye ku musozi, except this time. uretse ko ubu yabikoreye ku musozi w'i Karuvali. Do you remember Muri kubwo Yesu yatakaga ati Mana yanjye ni iki kikundekesheje? forsaking me? You know what? Murabizi, muribuka ibyo twaganiragaho mu gitondo? Oya mumbabarire, ibyo twabiganiraga nimugoroba, twavuga kuri Yona. You know how Jonah, Kandi muzi uko byagendekeye Yona? Mutekereza iki kuri uriya muraba waje mu bwato? the storm was about to destroy, Umuraba wendaga gusenya ubwato, and maze Yona throw me, aravuga ati munjugunye mu mazi mubone gukira and it will. n'ubwato bwanyu. Do you catch that? Ese ibi murabyumva bavandimwe? Jesus was Yesu yajugunywe hanze y'ubwato. Niba mubishaka, Yesu yashyizwe mu gituro. Urupfu rwe rwarinze isi kurimbuka. of our earth. When he Ubwo cried, yatakaga ati Mana yanjye, mwite kuri ibi bavandimwe. my God, Mana yanjye, niki kikundekesheje? Ese data yatereranye umwana we? no. Hoya, Where was he? ese yari ari he? Right there. Where? Aho nyine hehe? Beside him. Iruhande rwe muki? In the darkness. Muri wa mwijima. Rero Yesu ntabwo yashoboraga kumva ko se ari kumwe nawe.
Why did the kubera iki data atagaragaje ko ahari? Because what? Kubera iki? Because if Kubera ko iyo aza kwigaragaza twese twari gupfa. you guys, Bavandimwe, ndifuza ko mubitekerezaho cyane. the Father Data wa twese draws close, yegereye umwana, but he can't. ariko ntiyashoboraga gushurira umwana we ko ari aho, kuko kubikora byajyaga kurimbura isi. The very people Ba bantu that are mocking bakobaga umwana wayo talk about justice. bavugaga ibyo gukiranuka n'imbabazi. So Christ cries Nuko out, Kristo arataka ati, mana yanjye niki kikundekesheje? Kandi rero aratakambira se ati, wintererana. Ni bangahe muri mwe, ni bangahe bazi icyo ari gukora? why is he Impamvu ari crying out, gukora "My ibyo God, my kubera God, iki? my Ataka ati, God"? mana yanjye niki kikundekesheje? Because Kubera iki? there's a separation between Kuko habayeho gutandukanywa na se. Yego, he's feeling the wrath. arimo ari kumva umujinya. Yego, Because of all niki kandi? Kubera ibyaha byose yikoreye, sibyo? Yego, ibisubizo byacu byose ni byiza, ariko bavandimwe, ndashaka ko mwumva ibi. Do you remember Muri buki gihe Aburahamu, Imana yasangaga Aburahamu maze ikamubwira iti, Aburahamu, ngiye kurimbura Sodomu na Gomora. Sodom and Gomorrah? So Abraham, Aburahamu yagize ati, yego, ariko se buretse gato, let me ask reka nkubaze se, habonetse abakiranutsi 50, you, will you spare it? waharokora? Then he begins to go, Maze akomeza kugenda amanuka 45, sibyo? 35, 20, aramanuka agera ku 10. Mugize ese nihaboneka 10 mbese uzaharokora? Maze Imana iramusubiza iti, nzaharokora. Reka mbabaze, ikibazo mutekereza ko ari iki Yesu yendaga gukora ku musaraba? Father, Data, ndabizi ko nzi ko wanga urakarira icyaha, kandi nzi ko wenda gukorera isi, ariko mwumve bavandimwe, mwumve, Yesu yari azi ko atagombaga gusenga because he knew there weren't 50. iyo haba abakiranutsi 50, ariko yari azi ko badahari. Yari azi ko nta na 40 bahari, nta na 20, nta na 12. There wasn't Nta batanu, nta bane babonetse, hariho umwe gusa, kandi umwe yari we. that one was him. So he's Rero understanding yari ahagarariye isi yose, representative of the entire planet, and the kandi impamvu yavugaga ati ntuntererane ntabwo ari uko yavugaga ati data urabizi hari abakiranutsi, ahubwo yaravugaga ati ntuntererane kuko uramutse ubikoze I feel like just ndumva nakwigendera, ndumva nabasezera. Nuramuka untereranye cya gitabo with your cyanditsemo izina ryawe, attending SoCal aba bitabiriye amateraniro makuru y'imbere na 19, 2019, will not be, ntabwo kizabumburwa, and if it is not, kandi nikitabumburwa then humanity nta hazaza nka mwene muntu. what did not Ibitarabereye ku musaraba is just nabyo ni ingenzi ku rwego rumwe n'ibyabereye ku musaraba. you see. Murabona ko bavandimwe, hari ikindi kintu mukeneye gusobanukirwa, kandi icyo ni uko Yesu, It was ntabwo byari hamwe ko byanze bikunze Yesu yagombaga kunesha mu butumwa yari yahawe. it was Byari ukwiyemeza. Yesu yari afite uburenganzira bwo guhitamo, yashoboraga kuba yarakoze icyaha. that's why he, Niyo mpamvu yambaye umubiri nk'uwacu, kuko iyo aza kuba he could not have intended. atarashoboraga gucumura, ntabwo yari kuba yarageragejwe, ariko yambaye umubiri wacu kugira ngo abashe kugerageza. Mbese ni bangahe muri mwe bibuka igitekerezo cy'umuntu w'Imana? Ese hari uwigeze gusoma iby'uwo muntu witwa umuntu w'Imana? Does that sound like a Ese wowe abantu bakwita wiki? Aho uri ni umuntu w'Imana? man of God?
In the story, muri iyo nkuru umuntu w'Imana yatumwe n'Imana to one of kuri umwe mu bami ba Isiraheli, ariko uwo muntu w'Imana ahanurira nabi umwami. Kandi muribuka iyo nkuru, muzi ko umwami yaje ashaka gufata uwo muntu w'Imana maze akaboko ke kagahita kanyunyuka. Murabyibuka igihe akaboko kanyunyukaga, umuntu w'Imana yakije akaboko kanyunyutse. Umuntu w'Imana, man of God. umuntu w'Imana, It's a umuntu w'Imana ni umuntu ukiranuka. well-known Umuntu ajya kwitwa atyo iyo bizwi ko ari umuntu ukiranuka, iyo ari umuntu rwose wuzuye Imana. just Umuntu wuzuye Imana muri we yitwa umuntu w'Imana. called the man of God. The man Umuntu w'Imana akiza akaboko kanyutse, maze Bibiliya itubwira ko yafashe inzira akagenda. Kuki? Kuko Imana yari yamubwiye ngo ntasubize inzira yanyuze aza, kandi nihagira umutumira ngo basangire ntagiye ngo arye. Ese mwibuka iyo nkuru? Maze umwami amaze gukira akaboko aravuga ati ngwino tujyane nawe. Aramusubiza ati hoya, ntabwo nza kurya, Imana yambujije kurya. Maze aragenda. Ariko hari abahungu babiri bari bafite se, Bibiliya ivuga ko nawe yari umuhanuzi. Maze aragaruka, abahungu baza kureba se, maze bamutekerereza ibyabaye. Maze arabaza ati uwo muntu w'Imana yerekeje he? Baramubwira bati, of God. And he says, hey, maze akurikira uwo muntu w'Imana. Aramubwira ati nyamuneka ngwino mu nzu yanjye. Maze umuntu w'Imana arahakana ati ntabwo ndya. Maze uwo muhanuzi w'ibinyoma aramubwira ati buretse gato, nanjye ndi umuhanuzi, Imana yambwiye ngo ko ubasha kuza ukarya. Hari icyo bitwaye? Umuntu w'Imana yakoze iki? Yaragiye. and what ends up Mbese muzi ko byaje kurangira? Yishwe n'intare. by what? Intare, A lion, intare, a devourer, intare iconshomera, seeking whom he may. igenda ishaka ko yaconshomera. Beloved, Bakundwa, kuki iyi nkuru iboneka muri Bibiliya? Munege amatwi, Imana ntabwo itinya abantu. wait, Buretse ntabwo ibi wabyumvise. Umuntu w'Imana woherejwe n'Imana, maze agakiza akaboko kanyunyutse, maze akageragezwa inshuro 3. Ntabwo munyumva. the first time Ubwa mbere yagerageje kunda. Ntabwo munyumva. beloved, Bakundwa, iyi nkuru iri muri Bibiliya kugira ngo itwigishe ko Imana idatinya abantu. Na Yesu wari umuntu w'Imana bihebuje, iyo ataza kumvira se, nta byiringiro byari kuba biri ku mwana w'umuntu. there Iyo will ataza kumvira se, nta byiringiro byari kuba biri ku mwana w'umuntu. you have to understand the risk and Mugomba kubyumva, kuko ntekereza ko icyabaye bavandimwe, ahatari inkwi nta muriro. what happens with so many of Icyabaye kuri benshi muri twe nuko mu kuri tudasobanukirwa n'icyabaye ku musaraba n'icyitarabaye ku musaraba. us. And as a result of that, Kandi ku bw'ibyo umuriro wacu ntabwo ari umuriro nyakuri. he loved us. Turamukunda, nako turayikunda kuko yabanje kudukunda. Kandi urukundo rugaragarira he? Rugaragarira ku musaraba. And if we don't understand, Kandi n'ibyo yadukoreye ku musaraba tutabyumva, ntibitangaje kuba tudafite urukundo ruhagije rwo kubabarira abandi. love to forgive someone else. Oh yeah, but Ho yego, kuko ibyo badukoreye ari ibintu bikomeye mu bitekerezo byacu kuruta ibyo Kristo yadukoreye ku musaraba cyangwa bitarabereye ku musaraba. Muri kumva icyo nshaka kuvuga? what that person said, Ibyo biriya muntu yakubwiye biruta cyane ibyo Yesu yakoreye ku musaraba. Niyo mpamvu umwanzi aba adashaka ko twiga umusaraba. that's why he doesn't want us. Niyo mpamvu adashaka ko twibanda ku musaraba. Niyo mpamvu adashaka ko duhanga amaso hejuru, kuko azi ko umuriro, He knows kuko azi ko uzimisha umuriro undi muriro. he doesn't Ntabwo ashaka ko umuriro w'Imana waka muri twe. Ntabwo ashaka ko umuriro w'urukundo rw'Imana ukongezwa mu mitima yacu, kuko azi ko ibyo nibiba azaba ari imbaraga z'Imana zikongeza kubabarira. forgiveness. That is Ni imbaraga zikongeza ibwirizabutumwa. Ni imbaraga ziguha kugenda mu nzira y'Imana nk'uko Imana yifuza kwigendamo uhereye imbere hose. Ni imbaraga zibasha abakobwa b'abanyabwenge kubasha kugera mu bwami bw'Imana. beloved. Bakundwa, iyo dutangiye gusobanukirwa uburyo butangaje umusaraba wa Kristo wari udufatiye runini i Karuvari, Was for us on Calvary. iyo dutangiye kumva uburyo byimbitse, kuko bakundwa dukunda kwiga ibindi bintu maze tukananirwa And his sacrifice. uburyo Kristo n'igitambo cye ari we zingiro ry'ibyanditswe byera byose.
You guys are. bavandimwe ndumva mwese muzi neza umugabo witwa Dawidi. You remember the story Muribuka ubwo Dawidi yicishaga umugabo wa Betisheba kuko yari yamaze kumutera inda. he gets her pregnant. And the Bible Kandi birivuga yuko umuhanuzi Natani yaje kureba Dawidi maze agashyira ku mugaragaro icyaha cye maze akamubwira ati uwo muntu ni wowe. Hanyuma Dawidi mu gusobanukirwa neza icyo ati koko ibyo nakoze ni ibiki, ubu koko natekerezaga iki. Dawidi arihana maze tukavuga tuti Imana ishimwe kuko Dawidi yihariye. Ariko umuhanuzi Natani arakomeza aravuga ati ariko umwana muzabyara uwo Betisheba atwite uwo mwana azapfa. and we think Maze tugategereza tuti ibibera ku isi rwose ibi rwose ntabwo ari byo. why does David get Kuki Dawidi atari we wapfuye kandi niwe wakoze icyaha? and we look at that story Maze tukareba iyo nkuru tukagira tuti ndibaza imiterere y'Imana kugeza ubwo tugera ku mwanzuro reka uyu mwana nta zina yahawe mu byanditswe. all we know Ntabwo tuzi uwo mwana uwo ari we, icyo tuzi gusa ni uko ari umwana w'umuhungu. Kandi niba ari umuhungu ibyo bimugira umuhungu wa Dawidi. wait Uretse the son of umwana wa Dawidi was brought yageze ku isi kubera icyaha maze arapfa. and died Maze arapfa that someone else might live. kugira ngo undi muntu abeho. I'm talking about the son of Murumva ndavuga umwana wa Dawidi, ndi kuvuga ko mu gitabo cy'abami n'ibyo ku ngoma aho tubona uwo mwana wa Dawidi. Umwana yageze yazanywe world because of sin and kubera icyaha, yazanywe mu isi kubera icyaha maze arapfa kugira ngo undi muntu abeho. Noneho ubu rebamo iyo shusho, impamvu iyo nkuru ivugwa muri Bibiliya ni ukutwereka ko Yesu ari we mwana nyakuri wa Dawidi, yazanywe mu isi kubw'icyaha byacu maze arapfa kugira ngo tubeho. beloved, that's fire. Bakundwa, uwo ni umuriro. When you begin to see how much Iyo utangiye kureba urugero Imana yadukunzeho, uwo ni umuriro. that Ni is Imana ibitwereka iti mwumve I'm firing you ndabakongezaho umuriro wanjye so that you can kugira ngo namwe munkongezeho umuriro wanyu. Ndabakunda mbere love. kugira ngo namwe mubashe kunkunda. You see, God Yesu yatakaga ati Mana yanjye nicyo kikundekesheje. Mbese ni kuki yatekerezaga ko Imana yamutererana? Mwumve mu isezerano rya kera mwibuke ko nta muntu wabaga ufite inenge wabashaga kuza imbere y'Imana. Murabyibuka? here Jesus Aha Yesu yikoreye ibyaha by'isi yose of the world upon him. And maze asenga ngo igitambo cye cyemerwe na Data. accept the sacrifice. But remember, Ariko mwibuke God hates what? Imana yanga iki? Sin. Icyaha. Can you imagine that? Ese mubasha kubitekereza? Covered in sin. Umwana w'Imana azengurutswe n'ibyaha, yuzuwe n'ibyaha. And yet Ise ashaka kumuramburira ukuboko, ariko we he has become. akaba yahindutse icyaha gusa. Remember, guys, Bavandimwe muzirikane ko atari umwana w'intama utagira inenge Mose yamanitse ku giti. it was not Ntabwo yari intunguru itagira inenge. Yamanitse inzoka. Kristo yahindutse icyaha ku bwacu. so, beloved. When John Bakundwa rero, ubwo Yohana yerekwaga mu byahishuwe he hears yumvise ijwi. Buretse turebere hamwe Revelation chapter 5. ibyahishuwe igice cya 5. Revelation chapter 5. Ibyahishuwe igice cya 5, ndashaka ko mutekereza abavandimwe. I just want you to imagine. Ndashaka ko mutekereza uburyo biteye ubwoba, sibyo? Nk'uko Yesu yaba asigaranye amasegonda 10 yo kubaho maze isaha ikabibara, And at maze ku isegonda imwe Yesu agapfa, and all creation, maze ibyaremwe byose, not earth, ntabwo ari isi gusa ahubwo ibyaremwe byose bigacecekeshwa. what is about to happen? Mbese n'iki kibaye ku isi? They just killed. Bamaze kwica umwana w'Imana.
Is a planet going to exist? ese uwo mubumbe uraza gukomeza kubaho mu masegonda make aza gukurikiraho? And that clock counts down, kandi amasegonda y'isaha ari kugenda amanuka and the universe. kugera kuri rimwe, kandi isanzure ryose rimaze kubona ko data wa twese amaze kwemera igitambo cy'umwana we. This earth iyi si is here iracyahari mu bigaragara literally ku bw'icyo Yesu yakoze ku musaraba, because of what Jesus did on the cross. John here, Yohana yumvise mu byahishuwe igice cya gatanu, ibyahishuwe gatanu, ibyahishuwe gatanu, nizera ko ari ku murongo wa gatandatu, verse 5. umurongo wa gatanu. Umwe muri aba bakuru arambwira ati, wirira, dore intare yo mu muryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi aranesheje, ngo abumbure igitabo amene ibimenyetso birindwi bigifatanije. Nuko mbona hagati ya ntebe na bya bizima bine no hagati y'aba bakuru umwana w'intama. Iki? As it has Uhagaze usa n'uwatambwe, afite amahembe arindwi n'amaso arindwi, ariyo myuka irindwi y'Imana itumwa kujya mu isi yose. Araza akura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo kuyicaye kuri ya ntebe. Amaze kwenda icyo gitabo, bya bizima bine na ba bakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'intama, bafite inanga n'inzabya n'izahabu zuzuye imibavu, ariyo masengesho y'abera. Nuko baririmba indirimbo cya bati, ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije, kuko watambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe. people and nations. Wow. Oh, wow. And then the Nuko ibimenyetso birindwi birabumburwa. Ikimenyetso cya mbere, rider on a white n'uhetswe n'ifarashi yera ishushanya ubutumwa bwiza bujyanwa mu mahanga yose n'imbaraga nyinshi. you are here Muri hano because of that rider on the ku bw'uwo wari uhetswe n'ifarashi yera. Ese mwumvise ibyo maze kuvuga? Muri hano ku bw'uwo wari uhetswe n'ifarashi yera, ku bw'ubutumwa bwiza bwajyanywe. Ubundi ntabwo byajyaga gushoboka. had God Imana yadukuriye igihano cyari kidukwiriye. so Rero you should appreciate mukwiye kwishimira ubuzima mu buryo butandukanye n'ubusanzwe. you didn't know that you Ntabwo muzi ko habuzeho gato ngo mube mutari hano. and when you begin to Iyo utangiye gusobanukirwa uti habuze gato ngo mbe ntari hano, iyo wigeze kugira ubuzima aho wendaga gupfa, ugerageza kubaho ubuzima butandukanye n'ubusanzwe. Kandi bakundwa, nizera koko ari byo yabikwiriye itorero ry'Imana. we need Dukeneye gusobanukirwa ko turi hano kubw'ubuntu bw'Imana. God. Ese wigeze werekeraho gutekereza gutyo? Ukaba uzi ko ubundi rwose Imana ifitiye umugambi ibi oya inyoko muntu iri hano kubw'ubuntu bw'Imana. By the grace of God. Kuko twese tuba twararimbutse. Listen, Nimwumve, we turayikunda kuko yabanje kugira ite? loved us. But Kudukunda kubw'ibyo yadukoreye ku musaraba. for us, we should Ntidukwiriye na rimwe gushidikanya urukundo rw'Imana. Gushidikanya urukundo rw'Imana ni icyaha, that is ndetse bishobora kuba birusha ububi ibyabereye i Karuvali. Gushidikanya imbaraga z'Imana zo kubabarira, gushidikanya umugambi w'Imana wo kukweza, to make you to kugira gushidikanya Imana, mbese byashoboka bite mu mucyo w'umusaraba? Mutega amatwi. the story. Inkuru ya Mose, You remember that murayibuka uburyo Imana yasanze Yosefu ikamubwira iti, Yosefu umva, ubwoko bwawe bugiye kuba mu buretwa igihe kingana iki? Imyaka 400. Maze ku iherezo ry'imyaka 400 hari ikintu cyabaye. Imana yahagurukije umuntu witwa Mose. Moses on the scene. Maze ubwo Imana yahagurutsaga Mose, tuzi ko Mose yahamagawe kuko yagombaga gukura ubwoko bw'Imana mu buretwa Children of Israel
From akabajyana he? to where? To the Mu gihugu cy'isezerano. Mose ayobora Abisirayeli abavana mu buretwa abajyana mu gihugu cy'isezerano. Noneho mwibuke ko Mose atemerewe kwinjira mu gihugu cy'isezerano. Ese murabyibuka? Ariko yabonesheje amaso igihugu cy'isezerano. Ahubwo Yesuwa niwe ugiye kuyobora Abisirayeli mu gihugu cy'isezerano. Rero hari ihereranyabubasha hagati ya Mose na Yesuwa, kandi Yesuwa aza guhabwa ububasha bwo kwambuka Yorodani ayoboye imiryango 12 y'Abisirayeli over the Jordan. no hakurya ya Yorodani. Ndashaka ko mukurikira neza iyi nkuru. Ubwo Yesuwa yayoboraga Abisirayeli hakurya ya Yorodani, yaje kwinjira mu ntambara kandi yarwanaga n'uwemurwa Yeriko, maze arawutsinda. Maze aza kurwana n'ahandi hantu hitwa kuri Ayi. Muribuka ko basohotse maze bakohereza abantu bari bake ugereranije, maze baza gutsindwa. Ubwo Yesuwa yibazaga uko bigenze, Imana imwereka ko hari umuntu wibye umwenda. Ibintu bitandukanye, nuko Yesuwa yongera kujya kurwana kuri Ayi maze arahatsinda. Nyuma yaho Bibiri tubwira ko Yesuwa yaje gukora ikintu Mose yari yarabategetse kuzakora ubwo bazaba bamaze kugera hakurya ya Yorodani. Nuko Yesuwa afata imiryango 12 y'Abisirayeli abashyira mu misozi ibiri, umwe witwa Ebal, undi ukitwa Gerizim. Icyaje kubaho rero nuko Yesuwa yatangiye gusoma iyo migisha ndetse n'imivumo Imana yababwiye kuzavugira hakurya ya Yorodani. Ubwo rero Yesuwa yatangiraga gusoma iyo migisha aribwira, nizera ko biboneka mu Gutegeka kwa 2 igice, ariko reka tuharebe Gutegeka kwa 2:11. Ndifuza ko muhareba Gutegeka kwa 2:11, Gutegeka kwa 2:11 umurongo munyanganire, Gutegeka kwa 2:28, Gutegeka kwa 2:28, maze ugahera ku murongo wa 3. Uzagirira umugisha mu mudugudu, uzagirira umugisha mu mirima, hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe n'imbuto z'amatungo yawe, kororoka kw'inka zawe n'ubw'imikumbi yawe. Yose hamwe ni imigisha 9. Ningahe? 9. Mbese Imana iguhaye umugisha nubwo byaba ari rimwe, mbese ni bangahe banezezwa nabyo? Imana igiye kuguha umugisha, ariko Imana itanga umugisha inshuro 9. Mbese ni bangahe babasha gukoresha iyo migisha 9? Rero ubwa mbere yasomye imigisha ku musozi wa Gerizimu, hanyuma asoma imivumo ku musozi wa Ebal. Kandi icyo nicyo gice giteye ubwoba, kuko uri mu Gutegeka kwa 2:20 uraza kuhabona ko kuva ku murongo wa mbere kugera kwa 14 yose ni imigisha, ariko kuva ku murongo wa 15 ndibwira kugera ku murongo wa 63 yose ni imivumo. Kandi bibyibaze, Imana iramutse ikuvumye rimwe, mbese ni bangahe muri mwe bavuga bati rwose Imana birahagije? Ariko bakundwa, muri iki gice hari n'imirongo 55 cyangwa 56 ivuga imivumo nuramuka utumviye Imana. Wowe aba ari umusozi w'imivumo. Ni bangahe bakwishimira kumva iyo mivumo yose? Ni bangahe baterwa ubwoba no kumva iyo mivumo yose? Kuki iyi nkuru yanditswe muri Bibiliya? Mwumve bakundwa, hari hashize imyaka 400 Abisirayeli bari mu buretwa mbere y'uko Mose ahaguruka. Ese muzi ko hashize imyaka 400 hagati y'igitabo cya nyuma cy'Isezerano rya Kera n'igitabo cya mbere cy'Isezerano rishya? Mose arahaguruka, kandi umurimo we wari uwo gucungura abana ba Isirayeli ngo babone igihugu cy'isezerano. Mbese muzi uwahagurutse mu Isezerano rishya? Yohana Umubatiza. Yohana Umubatiza yari afite umuhamagaro wo kuyobora abana ba Isirayeli ngo babone umuntu w'isezerano. Ntabwo munyumva. Mose yemerewe gusa kureba igihugu cy'isezerano, ariko ntabwo yemerewe gukomeza. Nk'uko Yohana Umubatiza yemerewe kureba wa wundi wasezeranwe, ariko
allowed to continue. ntiyemerewe gukomeza. No, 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 no. Oya habayeho guhererekanya ububasha hagati ya Mose na Yosuwa kuri Yorodani, Just as there was nk'uko habayeho guhererekanya ububasha hagati ya Yohana Umubatiza na Yesu kuri Yorodani. the Bible says John Bibiri ivuga ko Yosuwa after he crossed amaze kwambuka Yorodani yatoranyije abagabo 12. you remember that? Se barabyibuka? Take these boulders and put yatoranyije abagabo 12, just as Jesus nk'uko Yesu yatoranyije abagabo 12 nyuma yo kuva muri Yorodani. you remember that Barabyibuka ko ubwo Yosuwa yamaraga kwambuka Yorodani yahuye n'urugamba inshuro 3, inshuro imwe Yeriko n'inshuro 2 arwana kuri Ayi. 3 times Inshuro 3 amaze kwambuka Yorodani, 3 eshatu, imwe, kabiri, eshatu, 3 times inshuro 3. just as Jesus Kimwe nuko Yesu yambutse Yorodani maze inshuro 3 umwanzi agerageza kumushuka ngo amutsinde, ariko inshuro 3 zose umwanzi aratsindwa. now beloved it was after Joshua Ubu rero bakundwa, ni nyuma y'uko Yosuwa akoze ibyo yafashe abantu 12 abajyana kuri Yorodani, kuri iyo misozi. Kandi mujye mu Isezerano Rishya maze ukareba muri Mateyo 4, Mateyo 3 ubwo Yesu yabatswaga, Mateyo 4 ubwo yajyaga mu butayu maze akagerageza inshuro 3. Mu gice gihita gikurikiraho igice cya 5 umurongo wa mbere, Bibiliya ivuga uburyo Yeshua went up into yazamutse umusozi maze and when his disciples igihe abigishwa be bari bicaye atangira kubabwira iby'imigisha cyangwa iby'abahiriwe iby'imigisha. 9 blessings. Yose hamwe yari imigisha 9 bavandimwe. Come on. Mwumve. So beloved, Rero bakundwa, twabonye ibyo migisha, hanyuma se bite n'umusozi w'imivumo? what about that mountain? Bite n'uwo musozi? Ese uwo musozi wari ugendereye iki? Kuki uwo musozi w'imivumo? Ariko biroroshye bakundwa, kuko kuri uwo musozi Imana yari yabwiye Yosuwa iti, ndashaka ko unyubakira igicaniro kuri uyu musozi, kandi ndashaka ko unambira igitambo maze ubwoko bwanjye bwishimire kuri uyu musozi. Wait a minute. Buretse Rejoice kwishimira on the ku musozi umaze kuvugiraho imivumo ingana kuriya. Ese Mana ubwo uratubwira iki? Kubera iki watubwira kwishima kandi tumaze kumva iyo mivumo yose? these curses and Maze Imana irabasubiza iti, kubera kuri uyu musozi nabwiye Yosuwa kunyubakira igicaniro kandi akananambira igitambo. you guys, Bavandimwe, the curses iyo mivumo that were meant for you. nimwe yari yaragenewe. The curses Imivumo yaduteye twese gukuka imitima ko Imana yari tumereye nabi, Imana yendaga kuturimbura. Iyo mivumo niyo Yesu upon him yikoreye that kugira ngo nge nawe tubashe kubaho. might live. If you Niba ushaka kumenya icyari kiri muri cya gikombe cyatumye Yesu atitira, look uzasome ya 53 y'imivumo that he iyo yikoreye on your behalf. ku bwawe nanjye. You see, beloved, Bakundwa, it's when keretse iyo twemeye guhanga amaso Yesu, we behold, iyo twize kurarama tukareba hejuru, when we learn to look up, iyo twize kurambura ibyanditswe byera maze tukagira tuti, Yesu duhishurire icyo wadukoreye, twereke ugukomera, nibwo umenya ko tuziga iby'umusaraba iteka ryose. Kuko ibyo bihindura rwose ibitekerezo byanjye. like this. Nk'iki kintu You know what? muzi manu icyo ari cyo? Manu ni iki? Ni iki? Umugati wavuye mu ijuru, sibyo? Umugati wo mu ijuru. Ese isa ni isite? Isa n'ibisuguti, sibyo? Isa n'akagati gato, yego? Gato.
cyangwa akabuto k'icyitwa koriyanda, manu. Ndashaka ko mu bitekerezo bavandimwe, In heaven, mu ijuru hari ameza, and from that, kandi ayo meza niyo yavagaho manu. you don't look at Ndabona bitabatangaje, probably ariko byashoboka ko ari uko mutumvise icyo nashatse kuvuga, kuko icyo nshaka kuvuga ni iki: ibimanuka bivuye mu ijuru n'ubuvungukira the stuff ibintu tureba tukibaza tuti the angels up in heaven are like, abamarika bo mu ijuru bo bagira bati wait till, mureke bazagere hano gusa, because all kubera ko ibyo twe tubona n'ubuvungukira twe dushoboye kwakira. we're just buretse kuko ikintu wowe wibwira ko gikomeye wabonye mu buzima bwawe n'ubuvungukira, ikintu utekereza ko cyahindura ubuzima bwawe nacyo n'ubuvungukira gusa. Ni uduce duto tuvunguka ku bintu binini byo mu ijuru. Iteka ryose tuzaba twiga ibyo, kandi bakundwa, nta kintu gikomeye kibasha gukongeza umuriro mu mitima yacu gishobora gukongeza umuriro mu itorero, ariko impamvu ituma dukonjerana, the reason impamvu ituma tutamenya kubabarira, impamvu ituma tutamenya gusangiza abandi ibyo twizera, impamvu ituma tudakora ibyo, bakundwa, nibwira ko ari uko tudahanga amaso hejuru, we're looking, nibwira ko dutumbira ibyo hasi. Tuba tureba ku bikomere byacu, tuba tureba ibyo abandi bahugiyeho, tuba twigereranya, tuba dukora ibiya na biriya, ariko ikindi kimwe tudakora, ntabwo tuba tureba i Karuvali. those people were being bitten by those serpents. Ubwo bariya abantu baribwaga n'inzoka, impamvu batarebye hejuru nuko bagerageza kwirwanaho bareba hasi, If I'm careful, bati nitonda ntabwo inzoka induma. Rero bakareba hasi. Kureba hejuru byari kuba igikorwa cyo kwizera, ariko kureba hasi bagerageza kwikiza. themselves. Kandi niko abenshi muri twe babigenza, bakundwa mu nyumva Bibiliya twayiherewe kugira ngo tubashe guhanga amaso yacu kuri Yesu. Bottom line, Igikomeye kurutaho, inkuru yose yo muri Bibiliya, buri gikorwa cyose muri Bibiliya cyatanzwe kugira ngo tubonemo Yesu. in my remaining Mu kanya nsigaranye bibaye ngombwa ko ari byo mbasomera kuko ntarabifata mu mutwe, get memorized it. But the ariko Bibiliya yose yerekeza kuri Yesu. and once Kandi iyo twize kureba Bibiliya mu buryo bushya, ihindura imyumvire yacu, ihindura icyerekezo cy'umukino. it's a game changer. Mutega amatwi bavandimwe, isezerano rishya mwumve, hari abakozi b'uburyo bune mu isezerano rya kera. Uburyo bungahe bavandimwe? Bane. Kandi abo bakozi bane ninde uzaba ari bo? Priest, Abatambyi n'aba mbere, abahanuzi, abandi, abami, abandi, abacamanza. Hari rero abami mu isezerano rya kera, hakaba abahanuzi, hakaba abacamanza ndetse n'abatambyi. do you know Ese muzi uko bakurikirana? what's first? Ni abahe babanza kuboneka muri Bibiliya? Ni iyihe nshingano y'ingenzi ibanza kuboneka muri Bibiliya? Ni abahanuzi. That's the book of Genesis. Aho ni mu itangiriro. Nowa, Yosefu, Aburahamu bari abahanuzi. What comes after? Mbese hakurikira abandi nyuma y'abahanuzi? Priests. Abatambyi. Mu gitabo cyo Kuva, Yeah. yego, intangiriro y'ubutambyi, abarebi no kubara, aho hose, aho niho abatambyi bibandwaho. Who comes Ninde uza gukurikira kwibandwaho? Abacamanza. Dufite igitabo cy'abacamanza, sibyo? Samsoni, Yefuta, bari abacamanza. Kandi indi mirimo ukomeye tubona ni abami, abahanuzi, abatambyi, abacamanza, abami. prophet? Abahanuzi, Priest. abatambyi, Judge. abacamanza, King. abami.
bakundwa gukurikirana kw'izo nshingano mu isezerano rya kera gushingiye kuri Yesu wajyana nk'umuhanuzi arapfa arabambwa arazuka asubira mu ijuru kutubera umutambyi mukuru mu 1844 yinjiye mu rubanza kandi azagaruka ari umwami w'abami ari umutware utwara abatware. Bakundwa reka mbabwire mu myaka mike ishize nibwo namenye ko uramutse ushaka guhamiriza inshuti zawe zitari abadivantiste ariko abakristo wababwira Yesu gusa. Bereke Kristo mu byanditswe byera kandi ndakwizeza ko bazahindura rwose ibitekerezo byabo maze bagire bati ese nta kintu ufite cyo kutubwira bahuretse ese ibyo wabibonye ute. Buretse ndababwira niba twashoboraga kwerekeza ibitekerezo zacu n'amaso yacu kuri Yesu byahindura ibintu byose kuri twe, byaduhindura kuko kumutumbira turahindurwa. Rero ndashaka gusoresha igihangano kigereranya Yesu. Umunsi umwe nzagifata mu mutwe, icyo gihe nzakivuga mu mutwe, ariko mu gihe dutegereje uwo munsi ndifuza ko mutega amatwi. Kimwe na Adamu yari umwana w'Imana, kimwe na Samweli yari umwana muto ubwo yahishurwaga umuhamagaro we mu rusengero, kimwe na Yosefu yari afite imyaka 30 ubwo yatangiraga umurimo, kimwe na Yesu yambutse Yorodani maze ayobora 12, kimwe na Eliya yahaye amazi abafite inyota, kimwe na Mose yagiye mu butayu amara iminsi 40, kimwe na Daniyeli yatsinze ikigeragezo cy'inda, kimwe na Yobu yanze icyaha cyo mu bitekerezo, kimwe na Meshaki na Shadaki na Abedenego yanze gupfukamira indi mana. Nka wa muntu w'Imana yakijunyitse ukuboko, kimwe na Eliya yazuye wari wapfuye atubura imigati anakiza ababembe, kimwe na Ezekiyeli yigishaga ubwoko buruhije kandi bugoma maze atangaza ibizira byaberaga mu rusengero, kimwe na Yosiya yatangaje ibyo gusenga mu binyoma, kimwe na Enoki yagendanye n'Imana, kimwe na Mose yamenye ko isaha ye igeze, ikoranya 12 basuramo isezerano baririmba indirimbo mbere ko yitanga ngo apfe wenyine, kimwe na Dawudi yambutse akagezi ka Kedironi ubwo abanzi be bari bamukurikiye, yagambaniwe n'inshuti ye ya hafi waje kwimanika, kimwe na Yobu yinjiye mu bihe by'umubabaro mu murima wa Getsemani, nka Yobu yohejwe gutekereza ko Imana yamutereranye, nka Yosefu yagurishijwe ifeza maze atabwa n'abavandimwe be, nka Yosefu hamwe n'umuhereza wa vino n'umuvuzi w'imitsima yashyizwe hagati y'abagabo babiri, umwe arababarirwa undi ararekwa, nka Samusoni yarakubiswe arashinyagurirwa akozwe isoni ashyirwa hagati y'inkingi ebyiri, yubika umutwe maze arasunika, maze amaze gupfa habaho urusaku kandi yakije benshi mu rupfu rwe kuruta ubwo yari akiri muzima, nka Isaka yatanzwe kuba igitambo, nka Nowa yazamuye hejuru y'isi ku giti kugira ngo yireherezaho abantu bose, nka Nehemiya ntabwo yagombaga gutuza kuko yari afite umurimo umutegereje, nka Yobu yasabiye abanzi be, nka Samusoni urupfu rwe rwateye umuvurungano mu isi, nka magufa ya Elisa urupfu rwe rwazuye benshi bari barasinzira mu gituro, nka Yona yamaze mu nda y'isi iminsi 3 n'amajoro 3, nka Dawidi yarokoye umuntu urupfu umwanzi we, nka Mose yahisemo guhanagurwa mu gitabo cy'ubugingo ariko nyuma azuka mu bapfuye, nka Samweli yahamagawe asinziriye ngo ahinduke umutambyi mu nzu y'Imana, nka Yona yategereje iminsi 40, nka Nehemiya yasoje umurimo we, nka Eliya yazamuwe mu ijuru, kimwe na Yosefu yoherejwe kujya gutegurira bene se, nka Daniyeli yatakambiye ubwoko bwe, nka Yakobo ubwo yari mu gihugu cy'amahanga yateguriraga umugeni we, nka Yosefu azabanza kugenzura bene se mbere yuko abemerera kwinjira aho yabateguriye, nka Mose azatungura abantu uko azamanuka, nka Mose azamanuka mu ijuru nk'uko Mose yagabanyije inyanja, azagabanya ijuru maze abakize ububata bw'urupfu, nka Yosuwa azayobora ubwoko bwe mu gihugu cy'isezerano, nka Dawidi azicara nk'umwami ukiranuka, kimwe na Salomo azima ingoma y'amahoro ariko amara imyaka 1000, nka Salomo azasubiza ibibazo byacu bikomeye, kimwe na Gideyoni azakira hasi abanzi b'Imana mu iherezo ry'imyaka 1000, nka Yefuta azarimbura abatabasha kuvuga ururimi rw'ijuru, nka Aburahamu azaba se w'ishyanga rinini, kandi nka Yosefu azongera guhura n'abo akunda. Bakundwa, Yesu niwe zingiro ry'ubutumwa bwiza, ni izingiro ry'ubutumwa bwiza.
buri muhanuzi, buri muntu wese uboneka muri Bibiliya Imana yamukoresheje kugaragaza ishusho y'ubuzima bwa Yesu, kandi ibyo mumaze kumva ni igihangano kigereranya Yesu. Buri muhanuzi agira agace ke gashushanya ubuzima bwa Yesu, kandi bakundwa, iyo dukomeje kumuhanga amaso, natwe tuzahindurwa igihangano kigereranya Yesu, kandi ishusho ye ikagaragarira muri twe, maze azagaruka gushaka abe. Reka turebe hejuru, reka turebe hejuru, reka tuzirikane yuko turiho kubw'ubuntu bw'Imana. Ubwo muraza kuba musohotse muri iyi nzu, muze kwitegereza umwuka ubazengurutse, muze kwitegereza ubutaka, mwitegereze ibiti, murabona ko muhagaze hano kuri uyu mubumbe ukiriho kubw'ikintu kitabayeho ku musaraba. Data twese uri mu ijuru, urakoze kuko intambara hagati y'ubutabera n'imbabazi yaje gusoza uko yashoje. Yaza kuba uwo ari we wese muri twe, tuba twarahisemo ibitandukanye, ariko yari wowe. Niyo mpamvu turi hano. Utubabarire Mwami kuba tutarahaye agaciro igitambo cyawe, kandi Mwami mu kukwiyegurira bundi bushya, reka tujye mu murimo wawe by'ukuri, ukongeze umuriro wawe mu mitima yacu, kandi twibutse ko ahatari inkwi umuriro urazima. Urakoze Yesu, reka umusaraba w'i Kaluvari utubere izingiro, tubisabye mu izina rya Yesu, amena kandi amena.